Chupa, sacré Chupa, veux-tu me laisser tranquille? Je vais te quitter, je vais m'en aller, je vais recommencer ma vie. N'akabari katanzi hose ngenda mvumbaguza, ibihe biranze ariko birakaze, nta n'ijana mu mufuka. Gacupa keza, gacupa kanjye, rekura ngende nyiwaye, ndakuretse ndiyemeje, ndashaka kwisubiraho. Icyaka kiba icyorezo nk'inyota yo mu gicuku, mu kagatare nawe inkora mu inzizi zirambumba. Gacupa keza, gacupa kanjye, rekura ngende nyiwaye, ndakuretse ndiyemeje, ndashaka kwisubiraho. Imvura iragwa umuzajoro, gataha nshayagurika imbere n'inyuma naborewe, cupa ryanjye turi kumwe. Gacupa keza, gacupa kanjye, rekura ngende nyiwaye, ndakuretse ndiyemeje, ndashaka kwisubiraho. Buri wese afata icyo ashaka, njye nzira icyitwa umutobe, imitobe yose itera ishavu, fanta, coca n'akamata, vino ibaba vino. বাইগান। আয়। Nice. Jowe uzaza uranyohereza ku ishuri, nurangiza kunyohereza ku ishuri abandi bajanye ibikapu, njewe njana agafuka. Reba witeretse inzoga. Nzara ndabura kwinywera icupa se ngo ngiye kuneberezwa muri ibi bikapu? None se abandi bari kujana ibikapu ku ishuri, njewe nzana jana umufuka, ngiye Cyabaye kwahirira gito. ngiye kwahirira. Fasha unyegure sha. Fasha. Cyabaye gito. Ese ubundi ko urukumbaza ngomereza ako gakapu ndebe none Ibikapu nawe ugiye kwiga uko ndi kubona wasinze. Hure n'amacinya utumye nimenera inzoga. Uko ndi kubona wasinze, wakicara ukambaza ibyo wanguriye. None se kano kanya ejo bundi nakuguriye amakayi 5, ngozana ndebe. Nusoma amakayi nico kibazo? Fana mu ruhora uko ukumbuza amafaranga, ndabura kwinywera icupa. Ubu iki kiyoka wakiguha ubu ngubu kano kanya? Ejo bundi nyoko apfuye ngo ni ngombwa nangu nzambye wakiporoporo. Zana ikaramu turebe. Uku menera icupa ukahura n'amacinyavu, mbese ko nakubwiye kusuzugura ngo urijane hariya ku musego? Nayibuze, nayibuze. None ukaba ngwiki? Ntabwo babana. Wagahura n'amacinya. Ejo bundi kwa naragurishije urutoki nkakugura amakayi, kwa nasaguye 300 y'icupa ngo Amakayi ni ngombwa sinari ngaga. ngucure. Amakayi sinari ngaga, ikaramu ntabwo ari babana bo kwa Sebiziga. Wazana turebe. Wa mukobwa wo kwa Sebiziga, wa wundi w'icuki. Ngoza niyo kayi turebe wogahura n'amacinyawe. Ninde amakayi? Ibisa ni ibiki? Ago nangahe nkuhaye? Wo kandi ndajya bizi iminyogotwa nizo nagutumye. Ndamuzima. Ubwo ababyeyi wogahura n'amacinya ngo njyanire inzoga ku ntuza kandi uje kureba na Inzoga siko batubujije ku ishuri kunywa inzoga, wanywa inzoga ukamenya ubwenge. Windindagiraho nakubwiye ko uje wandindagiraho. Ndanze. Vanamo iyo niforume n'iyo pantaro ya shati ugiye kongera kwishishimura wongeye umbanje amafaranga. Ubu ngubu iwacu icupa ryabaye 800. 800? 800. Jesus. Ibyo bintu si murabona muzabisoza? Rero kano kanya tukabona twagahashe. Somya mwana somya. Ubwo rero kano ndikuba barashe ndi ndikuba kugira ngo baramubiri. ndakagenderaho Ubabara. kwandi gufata Ubabara se urugendo. wagwaye? Nyine nsomye Aya, gake ariko nubwo ibyo bintu ukuntu ameze mwana kugonozi yakubyaza niba gushyize kuri iyi si ntabwo ugomba no ku uraseka isi ni imbere wa kintu. Ziri imbere. Iyi nzoga mwa Iyo nzoga ni iyo twinywera kiri iwacu ni keza cyane. We mana bikira mura nyina wa Yesu. Aho kantu kuzaba Kwa ku muhanda. Ariko myasiro Hey. baracyapima basigaye bacuruza n'inyama. Dore ejo bundi nagiyeyo mafashe mitsingi muri icyo gihe. Mitsingi? Ubu ntabwo ndamwishura. Wamugemangaye? Ubu ngubu muri mideli ariko mukangiye gusimbukira ndagurisha igitoki. Ubwo se akiwanya ibitoki reba twebwe n'insina zihari mana. Ibitoki byo birahari none ubwo rero niyo mpamvu buriya nanjye mba ndi kwishakishiriza ubu akangaka nagurishije urutoki ejo bundi ngo umwana ari kumbanje amakayi bamugura amakayi 5 nsaguraho udufaranga dukeya mba nguze icupa. Ndetse n'igikapu ntabwo yakinguriye reba yabaye. Yewe buce ngende mana we. Iyi buce ngende. Oya buce ngende wajyana nagiye guhaha muri na miri. Uzatwara no mu ntoki. Wiga muri ishuri? Data muzehe, data muzehe, nzanyabura kwinywera agacupa ngo njye kugura Urabona amakayi ibintu y'umwana. ujya guteza uyu mwana abana bakiri bazamusuzugura. Yego none ari no kumbwira ngo nje kumujanira inzoga. Nujyeyo. Uyu mwana rero amaze kunanira. Mugurira iniforume akayishishikana mu bivo. None ngo ni njyewe ugomba kururuka ukagenda nk'iriya. Ngo none ngo ni njyewe ugomba kumugurira amakayi. Ese amafaranga nzana ndabura icupa ngo ni njyewe amakayi. Rata iyi kabutura ntabwo ariyo niyo mawe yasize anguriye niyo mawe yasize anguriye yagiye Buganda. Rero no rwana bitewe n'uyu iyi papa yaramukubitaga. Yewe data we uri gisa we ufite ingeso we. Nyina yaruntanye rufite imyaka 2 ngwitaho nkandaja mu kabari nkasagura agora urajya none kano kanya amaze kuba urusore ruri kunsuzugura. None wowe wari kubikora gute? Wari kwanga umwana wawe se? Ntago wamwanga. Wapfuye iki n'umugore wawe kwanza? Yaramukubitaga. Ye yasinze. Ejo bundi kandi muri leta biravuga ngo umugore n'umugabo biringanyize. Bishyire ku munzani. Bishyire ku gihe nta mpamvu yo gufata umugore ukamufata nk'ihene. Kandi umugore ni umuntu wungirije umugabo. Noneho fata amadeni gaba menshi ibintu biramunaniye ndabyaje nawe nagishure biranga none ntabaragiye none ubu ngubu mbaragenye na ruragwara rwarananiye. Umugore se? Umugore. Ese umugore yarakwishyuriye? Imyano ngo warayigurishije. Ugurishaga n'imyano. Mbese ndandana ninywereye agacupa ngo ni ngombwa. Yaramukubise arahukana baje no mu mategeko baje no mu mategeko cyagiye ntago mutwara se we yaje nuko ukiruka ukiruka ukaja kurara mu kiraro. Warirutse uja kurara mu kiraro. Yatabikokora tuvuze n'ibyo. Cyagiye ugurisha umunzane mawe yari yaguze ngo tujye gupanga iduka. Ive deregiti ntabwo bari bayiduhaye ngo tujye gupanga iduka. Gucuruza ibirayi. Gucuruza ibirayi. Amasaha burije reka mbe ngiye kwiryamira. Imashini. Imashini asanga. Nkabikokora nuza we. Nkabigiye bigira gutitira. Ayi we. Mwegoroka. Mwegore. Ndegura umuntu wa. Mwegore mwanze ko ku muryango dodo. Nawe niyo yakoreraga mawe. Akushobora kuko yasinze.